Abafana banjye, nongeye kubasuhuza, ngiye kubatamo urwenya rwa danger. Rumeze gute? Ijana rimeze neza mu gake gake, ariko hari akabura mwana. Ririho ugiye kugusetsa, urasa. Umunsi umwe nigeze kujya umusetse, rero nigeze kujya mu kigo cy'abapadiri. Kagira inkuru. Noneho umunsi hari habaye amarushanwa yo gusura giseka cyubasere. Noneho icyaje gusetsa, umuntu yageragendaga agasura, abantu bagahita bavuga ati: "Uriya warabu wa mbere." Barakomeza barasura nyine kabisa. None icyaje kunangaza, umwe yaraje arasura byo gusura koko, amabati nk'aya ngaya araguruka, ahita agwa nk'aya hakurya, ari umusuzi umwe. Ese mwana wabaye se? Noneho amabati aguye nka hariya hakurya, baravuga: "Turaraba uwa mbere, nta n'undi umuhiga." Noneho haza undi yunama kuri stage, ahita yigendera adasuze, nako yari asize ariko ntitwabyumvise. Noneho abantu bazatangira barivovota, ariko uriya yajya reka baze gusura bakisubira, uriya akoze iki? Gusa uwo ntiyabaye uwa nyuma? Oya, noneho niwe wakasa umutwe. Yarasuze, amasazi n'imibu birapfa. Noneho urabizi, mu bigo by'abapadiri akenshi haba hari ishusho ya Yesu bambye, ishusho ya Yesu imanura akaboko, ipfuka amazuru. Bikira Mariya azamura akaboko kuri aba ameze gutya, azamura akaboko apfuka amazuru, ati: "Uyu muntu uko ntawawihanganira." Andika muri comment utubwire iyo aba ari nkawe uza gutanga amanota, wowe ari kugira uwa mbere. Kora subscribe, udusharinge.